Muri kumwe nanjye Sam Motivator nk'ibisanzwe, ku murongo wa YouTube ni Sam Motivator. Reka nsuhuze abanyeshuri mwese mujya muca muri zino nzira, abanyeshuri mwese mujya muca muri zino nzira. Harya ni displacement abize physique. Abanyeshuri mwese ndabasuhuje, special abiga kaminuza. Injangwe ziraza ugatangira kudustressa ngo ibijangwe byaje, ngo kandi bavuze ko hagendamo umurozi. Umva ikosa, wakura umuhini w'isuku, wazana na karere kibirigitane, wenda ugifunge kaci, uvuga uti ndagifunga kaci nyikandagira ku gakanu, ninyikandagira ku gakanu sindavuga indimi, basi ndiganiza abamamyi mvuga nishakarababababababababa, basi ndigana abamamyi mvuga nisharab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 a. Ucica uvuga uti Dawidi yishe ubujanisha injangwe. Uradepashije, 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 uradepashije. Yewe, isezerano mfite rituma ngenda nibanze nk'igifaru mu muhanda. Bakakuroga inyatsi, ariko isezerano ntirifatwa n'inyatsi. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Mwari kumwe nanjye Sam Motivator nk'ibisanzwe. Rero nimba aka kantu hari ikintu kagufashije, wakora subscribe kugira ngo video yacu y'ubutaha cyangwa se funny videos z'ubutaha zijye zikugeraho byihuse kandi ujye uzibonera ku gihe. Rero reka ngusabe ukore agasubscribe ndetse n'akalike, nta kintu biri bugutware, nta mafaranga bigusaba. Mugire ibihe byiza.